Isaha y'Imana ntabwo izahera, isaha y'Imana ntabwo ari nk'iy'abantu, isaha y'Imana umunsi umwe izagera, abana b'Imana dutegereje igitondo. Isaha y'Imana ntabwo izahera, isaha y'Imana ntabwo ari nk'iy'abantu, isaha y'Imana umunsi umwe izagera, abana b'Imana dutegereje igitondo. Isaha y'Imana mu gihe cya Nowa yarayitangaje, abantu banga kumva bahindura umusazi. Nowa n'abahungu be isaha igeze, umwuzure urabatsemba. Isaha y'Imana mu gihe cya Nowa yarayitangaje, abantu banga kumva bahindura umusazi. Nowa n'abahungu be isaha igeze, umwuzure urabatsemba. Isaha y'Imana ntabwo izahera, isaha y'Imana ntabwo ari nk'iy'abantu, isaha y'Imana umunsi umwe izagera, abana b'Imana dutegereje igitondo. Isaha y'Imana ntabwo izahera, isaha y'Imana ntabwo ari nk'iy'abantu, isaha y'Imana umunsi umwe izagera, abana b'Imana dutegereje igitondo. Turababurira mwebwe mutwumva, twe turabakozi ba 11, 12. Yesu arahaguruka avuga ijambo ngo byose birarangiye. Turababurira mwebwe mutwumva, twe turabakozi ba 11, 12. Yesu arahaguruka avuga ijambo ngo byose birarangiye.